Tumaze iminsi rero tubagezaho ibiganiro bitandukanye ku ngingo zitandukanye. Uyu munsi tugiye mu gice cy'imyidagaduro. Mu gice cya none rero cy'imyidagaduro tubazaniye umuhanzi njye nita umwami w'indirimbo za burakeye. Izi ndirimbo rero murazibuka cyane kuri Radio Rwanda. Ubu rero twabazaniye none nta wundi n'uwitwa Bigaruka Iber. Navuze impundu kambonyo imana yangeneye. Nitwa Bigaruka Iber, nkaba narigeze kuba gukora umurimo w'ubuhanzi. Ndi umugabo wubatse, ufite umugore n'abana batandatu. Umwe ariko yitabye Imana, ubwo urumvuka namushyizemo kuko nawe twari twaramubyaye, ariko twagize ibyago yitabye Imana. N'abuzukuru b'abakobwa batatu n'akandi k'agahungu kamwe. Urumva rero ikindi ni uko nkora nakoraga imirimo nakoze imirimo itandukanye, harimo iyo kwigisha, harimo iyo ku iterambere ry'icyaro. Nkuriye ONG Local yakoraga ibintu by'iterambere ry'icyaro ahantu hitwa Ikarongi, ahantu hitwa Irubengera. Ubwo ni ukuvuga akarere ka Karongi, umurenge wa Rubengera. Ubwo rero nyuma yaho naje kwikorera ibintu birebana no kugira inama amakoperative y'ubuhinzi, nkaba ndi consultant independant, ibintu byo kubagira mbese kugira inama za entreprise muri rusange. Ariko njye nkaba nibanda mu buryo bwo gufatanya n'amakoperative y'ubuhinzi, nyafasha kuboneza imikorere yayo. Yego, ibyo turaza kubigeraho ko ari byo murimo muri iyi minsi, kugira ngo mube mubidusobanura uburyo murimo kubikora. Ariko tugarutse kuri icyo gice cya mbere cy'ubuhanzi, twagira ngo mutubwire se ni indirimbo nka zingahe mwaba mwarahimbye, hanyuma mube mwanatwibutsa zimwe muri zo wenda abantu bagiye bamenya cyane kuri Radio Rwanda. Indirimbo zo nahimbye ni nyinshi, zarengaga nka 30. Nkaba rero nahimbye indirimbo yitwa Kuki Ntavuze Impundu. Abenshi bakunda kuyumva muri karahanyuze kuri Radio Rwanda. Kuki ntavuze impundu, umwana yangeneye. Abantu benshi niyo ngiyo. Hakaba rero hari n'indi ivuga ngo uri intwari. Uri indengabaganizi. None se nk'umuhanzi harya ubwo ntabwo ukibasha kuba nk'ako kantu k'amasegonda atanu umuntu yakumva kumva rya jwi ryawe koko? Ndibwira ko nubwo nahagaritse kuririmba ariko nagerageza kuririmba, kandi namwe numvise musa nawe muyizi mwaza kumufasha. Kuki ntavuze impundu kumbonyo imana yangeneye, kuki navuze impundu kumbonyo imana yangeneye. Ni nkayo ni ijya kumera nkuko uvuga. Kuki navuze impundu kumbonyo imana yangeneye, mbese urumva mujya muyumva kuri radiyo hanyuma indi yamamaye indi yavuga ngo ukaboka b'intwari urindengabaganiza, ariko iyo nkunda kuririmba nacuranga kuko bisa naho bijyana n'injyana iri muri gitari. Gukabuka b'intwari
Ukani mvuga ko umuntu agitare mfite niko nakundimba. Ukaba ukaba intwari. Ni nkaho ngano nokuvuga mbese urebye. Urendenga baganizi. Ntiwasubiye inyuma. Cyagiye kitabaharu. Ukaba ukaba intwari. Ukaba ukaba intwari. Urumva ubwo byari kuba mbese icyerekezo ubwo mujya muyumva kuri radio amagambo rwose y'urugamba twakubwira wa muntu mu mirimo yose yabakora ko akwiriye kuba hari intwari imirimo y'umuntu wose utangiye ugomba kugiramo ubutwari haba umurimo wawe bwite haba se ukorera igihugu haba se ukorera abikorera ikintu cyose utangiye cyagishaka kugishyiramo imbaraga ubushake navuga ko ari ubushake bufite ibyerekezo bibiri icyerekezo cya mbere ni ubushake bwo gushyira mu bikorwa icyo ugomba gukora icyerekezo cya kabiri ni ubushake bwo gushyira mu bikorwa cya kindi ariko ukagera ku ntego yacyo hari igihe ushobora kuba wagishyize mu bikorwa kikagarukira muri kimwe cya kabiri aba ari ikibazo ugomba rero kujya n'ubushake bwo kugera ku ntego wari ugamije kugera kugira ngo kitaba imfabusa muri izo ndimi 30 izamamaye cyane ni zigire gusa cyangwa hari indi twibagiwe hari ni yitwa Yohanita aha niyo ngiye yitwa Yohanita dore nzanye ururabo rwo kugutura Yohanita mujya muzumva hanirike ndivuga ngo izire uwanzonze tuganire iby'urukundo iyo nayo mwarayumvise hanyuma izo ndirimbo mwazihinze mu wuhe mwaka urumva ntangira kuririmba hari muri za 70 igihumbi kimwe 1970 nari nkiri umwana mutoya ariko nibwo natangiye gupfa kugenda ndirimba no kuri radio ni ibintu nk'ibyo ukurikije indirimbo zawe ukuntu ziteye murumva harimo ubuhanga kuba wenda kuba zisoteje ni iki no kuzikira ukabona ko ari indirimbo ziri ku manota atari kwa kuntu umuntu yagiye akicara gutya nagira ngo menye icyo gihe mwize umuziki ni ibintu byabajemo gutya hari aho nigaga hari umuntu w'umupasiteri w'umusuwisi niwe wanyigishije za akoro kuririmba nyine urumva ko hari ibyo bita akoro kuri gitari niwe wagiye anyigisha uwo muziki kugira ngo ushobore kuba nacuranga bivuze ko mutangira umuziki n'ubundi mwari muzi gukoresha ibicurangisho nka gitari oya ni uvuga ngo ugiye natangiye nyine nkuru grata gitari ariko nyine n'uwo muzungu anyigisha nuko mwari mutubwiye ko mwawutangiye mu gihe 1970 ese n'ubu muracyasohora indirimbo bihagaze gute bo ubungubu ntawe ugisohora indirimbo kuko nageze aho mbona ko mu by'ukuri nk'uko njye nawe ifite icyerekezo cy'uko nakora ibintu by'iterambere ry'icyaro muri njyewe gufasha abaturage kwiteza imbere njye numvaga ko kuririmba nubwo navuga ngo by'ubutwari byo kuba mu bantu bagire ubutwari mu bikorwa twibagiranye n'abari ku rugamba ibyo byari ibintu by'ubutwari nyine naririmbaga ariko nshaka gukangurira abantu yenda kuba bagira icyo bakora biteza imbere ariko noneho ikigaragara ni uko ushobora kuririmba ariko abantu bakabyumva nk'umuziki gusa ariko ntubabone mu mirimo noneho ndavuga nti nkwiriye gufata icyerekezo noneho cyafasha cyatuma ngira kuri ya ntego nane numvaga muri njye mfite yo gufasha abantu kwiteza imbere cyane cyane ko nari natangiye nubwo naririmbaga nari mfite n'umuryango witwa AGEMAC
nawe wafashaga urubyiruko kwihangira imirimo mbere yabereye promoteur nawe muri 70 ku itariki 15 z'ukwa gatatu igihumbi kimwe magana cyenda 70 noneho nkumva ko cya kintu mfite cy'uku gufasha abantu cyane cyane urubyiruko kwihangira imirimo nagerageza gusa naho nafata ubundi buryo kubafasha kubishyira mu bikorwa ibyo ibitekerezo byabo bagenda bunguka nuko ubwo rero noneho ndavuga nti icyiza ni uko nafata icyerekezo cyo gukora mu byerekeranye n'iterambere ry'icyaro ubwo gikomeza kuduha ayo mateka winjiye cyane mu byo gukorana na Ajimake byari ukavuga ko umuziki mbaye nk'ihuzuye oya mbere nagiraga ntuzana muri za 70 nubwo nari mfite icyo gikorwa ariko nibwo naririmbaga nahagaritse kuririmba mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 84 maze gushinga urugo urabihagarika burundu kuva icyo gihe ntabwo nongeye kuririmba oya ni ukuvuga ko narebye kubangikanya ibintu byo kuririmba kandi ntabigize n'umwuga ko bizangora mu gukora ya mirimo naniyemeje yindi yo gufasha abantu kwiteza imbere wende se nko mu gihe cya wikendi cyangwa uri kumwe na madamu hari gitari mu rugo ntabwo agiraga gutyo wenda ukongera ukaririmba ukongera ugahimba byagenze bite maze kubihagarika muri 84 igihumbi kimwe magana cyenda 84 gitari nayihaye abana kugira ngo bajye nabo bagarata barebe bumve by'ukuri bareba ukuntu bacuranga nuko ibyo ariko ngiye ndavuga ntigiye rwose ngiye gufata icyerekezo cyo gufatanya n'abandi mu kwiteza imbere byumvikane ko natekerezaga ko mu buryo bw'imibereho yanjye iby'imana yampaye nk'inshingano ari ugufatanya n'abantu boroheje nk'uko no mu ndirimbo nagiye mbiririmba yayindi twabanjije tuvuga ngo kuki ntavuze impundu uzi ko hari aho mvuga ngo tuzifatanya n'aboroheje njye numvaga rero icyo kintu kindi cyo kugira ngo ufatanye n'abantu bo hasi mu giturage bakennye kugira ngo birwaneho bashobora kuba bava mu bukene abantu bajya bavuga ngo umuziki ni nk'ikintu kiba mu maraso y'umuntu ku buryo adashobora kugenda ngo agisige ntibute byagushobokeye wowe kugira ngo uve ngo mpagaritse umuziki bikakuvamo burundu ku buryo utagira gutyo ngo ukumbure wongere ukore gukora iby'umuziki hari ibintu bibiri gukora umuziki wo uririmba hano kumva ibyo gucuranga nibyo nahagaritse ariko kumva ndagukunda cyane nibyo mvuga kuririmba kuguhimba ibyo nabaye mbihagaritse iyo ari abahanzi babandi birimo wenda ashobora kumara imyaka 10-20 adasohoye indirimbo cyangwa atabikoze gutyo ariko nanone akazagera gutya bikongera bikagaruka keretse ababigize umwuga ngewe ndara n'umuntu usanzwe ushaka kwirimbera bisanzwe waririmbaga byo kwishimisha byo kwishimisha mu bihe byanyu ubwo tugiye kutari barabigize umwuga nta gitaramo yigeze gutegura byigeze bibaho nkajya njyayo ariko urumva nubwo nabaga ngiye muri ibyo bitaramo muri ngewe nta kintu cy'icyerekezo cyari numvaga ko nashingiraho cyo kugira ngo uzabe umucuranzi w'umwuga mu bihe byanyu rero mucuranga munaririmba ni nk'amwe abantu bavuga ko mwazanye umuziki uri moderne muri ibyo bihe byanyu muri za 70 mutangira abo wibuka batangiranye kisha kuri radiyo wayijyana gute se wayijyana wari ufite ikintu wabaga wayishyize oya no nagira nkaririmba bakamfata nk'uko muri kubikora ubu mufata amajwi nabonaga abafite gitari nkaririmba bakamfata bakabika byabaga biri hanze rekite muri make no ni andifere ariko rero ni ukuvuga ko icyo mvuga gufata ayo majwi yanyu no gucuranga ni ukuvuga ko baragiraga bakabibika bakazabitangaza nyuma ariko kuri radiyo rwanda ubundi uko tubimenyereye ubu umuhanzi indirimbo bayifashe yayikoreye muri sitidiyo akayijyana ayikoze yararangiye bo bakayihitisha iyo rero sitidiyo ibyo ntabyo yari bihari icyo gihe birumvikana
ubuhanga bwari buri muri radio Rwanda ubuhanga mwakoreshaga bwari ubuye mu recording y'indirimbo cyangwa mu kuzifata ni ukuvuga nibo ubwabo baba bagafite studio nibo badufataga amajwi nicaye ahantu bampaye nk'ifite na gitari nabo ku ruhande hari aho bafatira amajwi tureba hagati harimo ikirahure ndirimba nabo bari ku rundi ruhande indirimbo yasohokaga bayiguhaga gute ntago bayiguhaga yagumaga aho ngaho muri radio ntabwo ari ukuvuga ngo ugiye kuyikoresha ngo bazayiguhe oya yagumaga muri radio bakayitisha kuri radio nyine none ko abantu se ntibagiraga amaradiyo ya kasete ku buryo bashyiramo indirimbo wenda bakabayiguhe ati nugera mu rugo ushyire muri kasete oya ntabwo byari bimeze gutyo nibiva ngo nabaga afite indirimbo bakayifata bakayitisha kuri radio ariko njye ntayo natahanaga noneho kasete zaziye nta kuntu babahagana nta nubwo nagize umuhate wo kujya kuzifatisha keretse abandi bantu nibo bajyaga bajya bashaka kugira ngo bishimishe bumva indirimbo za kera nuko ariko njye nta bigeze nkora kuko ntabwo aricyo cyerekezo cyane nk'uko nababwiye iki gihe uburyo basigaye bafata amajwi y'indirimbo umuntu ajya muri studio haje ikoranabuhanga mwebwe numva ngo hari igihe bakoreshaga ya ntuza y'ikaraga baba bafite bande magnetike urazibona bagafata nyine kuri magnetophone nk'ibyo ubwo si waba bigize gutyo wenda uri kwifata amajwi ukagira ugakorora byagendaga gute bafite uko baba nyuma yaho iyo aho wakoroye barahakata bakabihuza nanone bakabivanamo ku buryo hari igihe babaga bakumvikana ukereka ngo isubiremo bakakwemeza tumwabyumvikanagaho ikavamo rwose nziza hari ahantu hagiye haba nk'utunenge mu gukorora cyangwa kugira gute bakabishyira ku murongo icyo gihe wigeze kutubwira ko nubwo ibitaramo utabibayemo cyane ariko byigeze kubaho iyo mwacurangaga mu bitaramo mwishyuzaga abaje mu bitaramo mwacurangiraga ubuntu byagendaga gute hari nk'ibyo byabaga ari nk'amarushanwa y'abaririmbyi hari n'ibitaramo byabagaho gusa bitewe n'uko hari ibintu byateguwe hari abishyuraga cyangwa ntibishyure ntabwo ariko twabigize umwuga ibintu byo kuvuga ngo tuhakorere amafaranga n'iki bigaragara ku buryo ngo twavanamo inyungu runaka indamu runaka icyo gihe ariko hari rimwe na rimwe hari igihe byabagaho nk'umuhanzi akaba we yategura igitaramo bari bahari mu hari ibyo bakoraga nyine aho ngaho babigiyemo nose barabimpara si ibyo bakoraga baba bateguraga ibitaramo bakishyuza cyane bitewe watubwiye ko utari warabigize umwuga yenda niyo mpamvu utabikora ntabwo byashishikaje cyane ngo bigire umwuga numve ko aricyo kintu uzajyamo uzaba umusitari n'iki ngo babone bavuga ngo yaje yego icyo gihe abantu benshi bakundaga indirimbo zanjye hariho najyaga kuririmba mu bigo by'amashuri ugasanga abantu byabashimishije bakeneye ubuzima abanyeshuri ukuntu bashyuha cyane nuko bagatwarwa nuko aho nyuze bakavuga ngo kanaka yahise n'iki ariko ntabwo nigeze mvuga ngo ngiye kuba umuntu ngo umusitari umenyekana cyane ku isi noneho ngo biyenda ngo uzagire icyo mbivanamo ngiye numvaga ko icyerekezo atari icyo ngicyo icyerekezo ni cyo gukorana n'abaturage nabyo kandi atari kugira ngo bandirimbe hano byo kuvuga ngo ni ya nshingano imana yampaye yo kuvuga ngo nkwiye kwifatanya n'aboroheje kugira ngo mbafashe kwiteza imbere ariko nta muntu n'umwe mbangamiye ubuse muri ziriya ndirimbo zawe zose batubwiye ko zigera kuri 30 aha umuntu ashobora gutekereza wenda hari n'izishobora kuba zatakara zikibagirana nk'izindi wenda abantu ntibakomeze no kuzumva ntabwo iyo ugira ikintu utekereza uti ngiye kuzisubiramo nzijyanishe n'ibi bihe noneho ku buryo zabasha no kubikika abana banjye bakazazibika zikazakomeza kubaho noneho kubera ko ziri kuri radiyo rwanda kuri radiyo z'uruva zihari ntibazifite hariya kuri radiyo se ntugizumva nabwira abana ahubwo akari wabikora bakazisubirishamo ubwabo ariko kubera ko njye nafashe ikindi cyerekezo nta gihe mfite cyo guta cyo kujya urumva kujya mu kintu udafitemo icyerekezo cyawe ubutumwanya
mundirimbo za ko zigera kuri 30 hari za mashusho zaba zirimo cyangwa zose nta hari byose none ntuza no kuzumva kuri yo busa ntazi za mashusho zirimo bari mu bikorwa kubera ko watubwiye ko nyine yaguye mu by'umuziki nta nimwe ufitiye ntuza gahunda kuzakora amashusho yayo niyavuze ko icyo gihe abana yenda hagize nk'umwana umwe cyangwa se babiri baziga babijyana bakaziririmba akabafata amashusho ariko wowe wapi oya bivuyemo nabivuyemo kugira ngo nkore fata icyo cyerekezo munabyumvise yagira ngo hari ikibazo wagiriyemo cyatumye oya nta kibazo nonese ntabwo wemera imana bo Jean Baptiste ntiwemera imana niba wemera imana rero imana ngiye uko nyumva nyumva ku buryo yenda ngiye kubabwira yenda sinzi niba mubyumva neza ariko mwahita mumenya imana ndavuga ngo imana iriho kandi iriho umuntu ariho kandi agenda abaho ku bundi buryo ahanga cy'uko nabisobanura nuko imana ntabwo ihinduka ariko umuntu mwanya kundi arahinduka haba ku myaka haba no ku myifatire ubu ko ari umaze ufite imyaka 5 siko umeze ubu ngubu siko uzaba umeze mu myaka 90 irenga niyo mpamvu mvuga nti yewe imana kubera ko nyiha agaciro ko mu rwego rwo hejuru kuko ihoraho yinemeye kugenda mu bushake bwayo kuno se wenda waza kwa nk'indirimbo guhimbaza imana oya mu rusengero mwajya mu rusengero mukajya kwibumva yo ega indirimbo yo kuramya imana tukubwiye yagirye twongera cyumva icyo navugaga nandi kuvuga ngo ntuza niba yarampaye inshingano yego iyo ntabwo yigeze impaye inshingano zo kuririmba ko nta kuntu bavuga ngo uraririmba gusa ushimisha abantu mu gihe hari abantu bari kwicwa n'izara nduvuga ngo rero ngiye ishinga ubutumwa mu ndirimbo bikabakangura oya kandi nkubwira ko nabikoze ariko ntabwo bigeze bahaguruka ngo mbibone ariko ntangiriye ibintu byo kubafasha kwiteza imbere hari ibyo bagiye bageraho hari aho nagiye nkorera bavuga nti ubundi ibintu byose kuri iyi si ari bubona iriya kamera iri kudufata yatangiye mu bitekerezo iyo mikoro mufite aho ngaho yatangiye mu bitekerezo biragendana aya marinete nambaye yatangiye mu bitekerezo nta kintu na kimwe kidatangira kitavuye hehe mu mutwe reka ndangize aho ngaho noneho uko kugira ko watekereje ikintu wakora ndetse cyaguteza imbere hari igihe ushobora kugiherana hehe mu mutwe wawe ariko ntugishyire mu bikorwa muri urwo rwego rero natekereje ko habaho gufasha abantu gutekereza ibyo ku buryo bakwiteza imbere kandi ko ntabinyuza mu ndirimbo gusa ahubwo habaho approche nakoresha yo kugira ngo mbibafashemo uburyo nakoresha bwo kugira ngo mbibafashemo bagira aho bava n'aho bagera aho rero natekereje ko habaho nabagira inama kugira ngo hari ahantu tuba twicaye tujya inama n'abaturage aho nakoreraga aho ngaho muri aje make ariko tubafasha kwiteza imbere noneho tujya habaho kungurana ibitekerezo bagaragaza ibintu by'ibibazo bafite bituma badatera imbere ubwabo babyishakira ubwabo babigaragaza hagati ya bicaye munsi y'igiti cy'umuyenzi wari uhari nta nubwo ari inzu tuba turimo tuba twicaye munsi y'igiti cy'umuyenzi noneho baravuga bati icyakora twe tubona ko tugira ibitekerezo ariko ntabwo tubona igishoro noneho tuza kureba ko habura igishoro ubu ngubu mu ntuza mu mahembe mu bimuga n'ahandi nta mafaranga barimo abantu babikamo bagenda bagashyira hariya ibyo bita tesorisation nuko noneho ubwo nibwo habaho ikintu cyo kuvuga ngo reka noneho dutekereze ukuntu y'amafaranga mwashyize hariya hantu mwatsinditse muyavaneyo kandi ubwo na leta ibigiramo inyungu kuko y'amafaranga ya tesorisation ari hariya ajya muri circuit economic
ubu rero nuvuga ngo noneho bafashe icyemezo cyuko bavuga ati none reka uko kumugani y'amafaranga twa dufite dutsindika ahantu reka tuyavaneyo noneho tuyagire hehe tuyashyire mu kantu ka bise ibanki mboneza bukungu yatangiye ifite depo y'amafaranga 2007 yarakanwa gatoya bacya mu gasanduku k'ibiti agasanduku k'imbaho ariko yaje kugenda ikura hari noneho aho twakoraga katangira ikibi ahantu hitwa ikibingo hari muri komini mabanza ubu ni na karere ka Rutsiro hanyuma baza ku tuvuye aho ngaho aho ikibingo twagiye no gukorera ahantu hitwa Irubengera ubu ni mu karere ka Karongi noneho rero turavuga tuti reka duhuze abandi ahandi turi Irubengera bajye gusura abandi batangiye ka gasanduku gatoya ko kwizigamira no kugusaba inguzanyo urumva noneho bahageze bahashinze icyo bita kopeka inkunga noneho rero tuza gusaba ko tuza gusaba beneri kugira ngo uhuze ka kandi k'ikibingo na k'Irubengera ibidufashamo muri nyuma muri 95 ubwo twabikoze noneho rero barabihuza havamo intuza kopeka inkunga noneho ya yindi kopeka inkunga imira ka kandi kambere kari gato cyane rero urumva ko aho imaze kugera rero nuvuga ko noneho intuza approche uko imeze nuvuga ngo niba wa muntu agize igitekerezo cyo kugira gute cyo ku cya proje ye cy'umushinga we nibura azabona aho avana udufaranga tw'igishoro yatsinguzanye ubwo rero nuko nguko nanategereje ngo ese ibyo umuntu abikoze kandi nkirinda kubyitirira kuko ni iby'abaturage nuko noneho icyo gihe bikomeza gutyo buhoro buhoro ubu ngubu intuza inkunga imaze gukomera cyane imaze kubona intuza amadepa usanga ari amafaranga menshi cyane ikorera Karongi na za Rutsiro ndetse imaze yagigaho n'abashami na za Cyangugu mbese igenda ishyira amashami ahantu hatandukanye ubwo urumva ko ni muri ubwo buryo natekerezaga nti niba umuntu wo mu giturage afite ibitekerezo ntabwo ushobora kuba wamubuza kugira ngo abe yakwiteza imbere cyane cyane ko n'ubundi ibyo bakora bakorana na leta mu buryo bwo gufasha abaturage mu kwiteza imbere ubwo rero nkavuga nti icyo mbona ni cyiza ni uko abantu aho bari ni muri filozofi yanjye ariko mu buryo bw'imitekerereze kuko imana yadushyize kuri iyi si buri mumwe ibona ko areshya n'undi uko waba umeze waba uri urukara waba uri inzobe waba uri muremure waba uri mugufi ntabwo imana igira amoko ntigira amadini ntigira iki ibona ko umuntu wese ni umuntu yaremwe mu ishusho yayo kandi mukunda kimwe n'undi none ishyira imuha ibidukikije kugira ngo abibyaze umusaruro noneho rero ikikenewe ni uko buri wese yagira amahirwe habaho mbese amahirwe angana kugira ngo abantu aho batandukanira mu gukoresha bya Imana yabahaye babibyaza umusaruro umunebwe ntacyo azageraho ariko umwete ufite umwete we umuntu w'umunyamwete azagira icyo agera ku buryo bugaragara abyaza bya Imana yamuhaye abiyaza umusaruro ni muri iyo logike bari cyo ntakubaje iyo mbere ko mu bana bawe ari bo bahawe gitari bari bo wenda bashobora kuba bayikoresha nagira ngo mbabaze mu bana bawe harimo ababaye abahanzi cyangwa ni ukubikoresha bisanzwe ni ukuvuga ngo harimo urangije amashuri yisumbuye ugize ntuza ufite icyerekezo cy'ubuhanzi nawe hari ibyo akorewe n'uko ni za ndirimbo mubona zimwe za sinzi mujya muzumva z'urubyiruko rw'iki gihe nyine n'ibyo aririmba atari nka twa turimbo twacu twa kera umuntu agira ntuze aririmba iz'iki gihe niba sinzi ukuntu babyita ariko na kwa kundi bagenda bavuga ibintu by'amagambo menshi bikurikiranye ubwo aririmba hip hop muri make za ni ngo za eyo ngo naragiye
Ara yukora ufite na yagiye no kuri za YouTube nk'izi ngizi nuko. Oya ni hafi kubisora kuko njya numva nko yagiyeyo bakumufata nk'uko muri kumufata. Na nundi mutoya w'umuhererezi wacu narabikora. Nabazaga nti wowe inganzo yawe n'ubuvanganzo ni ibintu byasujemo gutyo mu muryango harimo abasizi harimo abantu b'abahanzi byari bimeze bite kugira ngo bibaragize buriya buhanga ikaziya ngo tubwire byerekeranye n'ubuhanzi nk'uko nabibabwiye yanjemo kuko numvise mbikunze ariko cyane cyane bituruka ku mupasite nababwiye numva ukuntu aririmba nkumva ndatwawe kubwo kumva umuziki uryoheye uzi kunoza uburyo bwo kuririmba n'uburyo abantu bahuza abaririmbyi bahuza amajwi bakakurya nogera amatwi y'abantu ubu rero byanumvaga nugiwe n'uko n'ibyo wari gukora acuranga aririmba biza gutyo nari umunyeshuri umuryango ntabahanzi babagamo umuryango wenda bacuranga n'inanga ibi by'inanga n'abantu nabonaga ku ruhande babicurangaga mudafite n'isano bo ntabwo naba utwaye turi kumwe ntabwo nta sano ya bugufi yabaga ihari ku makuru dufite ni uko mutari mufite impano yo kuririmba gusa ahubwo no kwandika mushobora kuba mwanandika nk'ibitabo nabyo twajyanye kutubwira ibyo kwandika kwandika nk'ibitabo ibyo bintu ko nabyo mushobora kuba mwarabikoraga cyangwa n'ubu mukina abikora twajyanye kutubwira urabona guhanga ntabwo ari ukuririmba gusa guhanga harimo no ku ibintu byo kwandika ibitabo n'iki n'ibindi bitandukanye nk'uko mubivuga rero kuko nanditse udutabo tubiri agatabo kamwe kitwa ntuza ibitekerezo bya muntu ni ukuvuga ngo ahangaha ni agatabo kagaragaza uko umuntu atekereza akagenda ahanga ibitekerezo byamufasha kwiteza imbere bigaragaza neza mu mutwe w'umuntu uko bikora kugira ngo ashobore kuba yashyira ahagaragara ibitekerezo bishya nakanditse muri 97 1997 uyu nibonera capa rya mbere ariko akangaka nibonera mbese edisiyo ya kabiri ibonera capa rya kabiri nakanditse muri Kamena 2020 Kamena 2020 aka rero na rwose ni agatabo keza abantu bakunze kandi kari muri Librairie Caritas hari i Kigali igiciro ni amafaranga 1000 ariko karimo ibintu byinshi bavuga bati ntuza bagiye bagasoma bagiye bambwira ko bagiye bavanamo ibintu bitandukanye bibafasha kwiteza imbere none rero akangaka nako kitwa ibitekerezo bishya ngirakamaro mu guhindura isi ikaba nziza aha naho ni ukuvuga ngo hagaragaza ukuntu umuntu ahanga ibitekerezo birumvikana ndetse akagerageza no kubiha ishusho nubwo atari ibintu bifatika ariko ahangaha nagerageza kubigira nk'ibintu bifatika igitekerezo kivutse ukagiha izina nk'uko ubyara umwana ukamuha izina ukamenya ireme ryacyo agaciro gishobora kugira kugira ngo kibe cyagira icyo gihindura mu mibereho yawe ukagira imibereho myiza aha rero ushobora no kuba wanabikoresha uhindura aho utuye kugira ngo ubashe kuba hatera imbere byumvikane rero ko ahangaha murabona ngo isi yangiritse uyu nguyu uri hagati ari gutekereza ukuntu isi yangiritse yahinduka isi igenda iba nziza murabibona hariya ubwo rero ni ukuvuga ko noneho aka gatabo nakanditse muri Mutarama 2006 urumva rero harimo byinshi naho ushobora kumenya ngo igitekerezo ireme ryacyo gifite izina ryacyo ndetse ukagishyira no mu mbonerahamwe akantu ka tablo karimo ibitekerezo byawe wabyise amazina kandi wabihaye n'iki wabahaye n'ishusho ahangaha ni mu buryo bw'amarenga
hara mubona n ihagarara igitekerezo gishye na murabibona hari igitekerezo cya mbere hanyuma icya kabiri cya gatatu cya kane gutyo ukagenda ubaha inomero ariko kandi hejuru hano ukabona n'ireme ryacyo gishobora kugira akamaro cyagira mu buryo butondoye hanga hano gashobora kugira akamaro kageze ku munani ahano bishobora kugira akamaro kageze ku icumi akamaro cumi na mbese ntuza urabona ko ari cumi na kabiri bishobora kuvuga ko gishobora kugira akamaro kageze ku mukuru ya mubare cumi na kabiri ko wenda igitekerezo gishobora kugira imimaro niwe ko nabivuga biri ku nzego zitandukanye zitandukanye nabyo hano birahari birahari hano hari urwego rwo hejuru hari tunubona twateranya dutatu aho ubona teranya hariho tubiri ngaha hano hari ubona teranya hariho kamwe ubwo ni ibyerekana rwa rweza nzego nuvuga ngo rero mu by'ukuri aha ngaha umubare mubona hano hasi ni ukurikirane igitekerezo cya mbere icya kabiri icya gatatu icya kane icya gatanu gukomeza noneho ukabishyira hariya impamvu nabishyize aha ngaha n'amazina mwayibonye hari iyitwa ndengabaganizi nyamamare indatwa hari indangamirwa hari indashyikirwa ibyo byose murabibona hano ya mazina uturere twagiye duha intore ngo mwari mwarayatekerejeho mbere nuvuga yari ari muri aka gatabo n'ubundi kuko nk'ayo mazina niyo tujya twumva intore z'uturere runaka zifite birashoboka birashoboka ngewe numva hari amazina ibyo ariko n'ibisanzwe mu muco nyarwanda mwagiye mumbaza iby'umuco ayo mazina yari asaba no mu muco nyarwanda usibye kuririmba no kwandika ibitabo nta bindi by'ubuhanzi mwaba mufitemo impano wenda mwarakozeho ibindi by'ubuhanzi nakozeho ni ibyerekeranye n'umuti twa twatekereje ngo iyo abantu bakora ibintu bijyanye n'umuco ntabwo mu buryo bwa gakondo ntibibagirwa n'ibyo kuvura hari imiti myinshi iva mu biti bya gakondo yitubona n'imiti ya kizungu ariko abantu ntibahe agaciro imiti iyi ngiyi isanzwe natureri iyi ngiyi gakondo tuvana mu bidukikije ngo rero twe twatekereje ko twakora umuti witwa umurinzi uwo muti witwa umurinzi ufasha umubiri w'umuntu kugira ubudahangarwa umubiri ukirwanaho ubwo rero twagiye dukorana n'ibigo bitandukanye bya leta iresite hariya i Butare Huye yahindutse ni rida ubwo rero byumvikane ko uwo muti bawukozeho ubushakashatsi muri iresite icyo gihe hanyuma ibyo batashoboye gukorera muri laboratwari hariya muri Huye i Butare bayikoreye mu Bubiligi bareba ireme nyabuvuzi bareba n'uko utangiza ubuzima bw'abantu bita inokwite ubwo rero mu by'ukuri basanze iki cyemezo twahawe na aga rwanda network bagihaye umudamu wanjye kuko niwe nabihariye kuko byari nahoze mbabwira byose yo gukora iby'iterambere ry'icyaro ntabwo byari kumpa umwanya wo kujya mu bintu by'ubuvuzi ariko mu kuwushyira ahagaragara nawushyize ahagaragara ku itariki 19 z'ukwa kane umwaka w'ibihumbi bibiri noneho rero kuva icyo gihe uracyariho kugeza no muri uyu mwanya turawukoresha bose natwe ubwacu turadufasha ahubwo ibintu bya hypertension urabivura cyane vura n'uza ibintu by'umwijima mbese ibyo bintu byose ubona ko bibangamiye umubiri w'umuntu ugira icyo ubikoraho dusoza rero ikiganiro twagiranye mwatuganirije ku bw'ubuhanzi bwanyu bwa mbere mutubwira ku by'ibikorwa byo gufasha abaturage kwiteza imbere mukora mutubwira ibyo ubwanditsi bw'ibitabo ndetse mutubwira n'ibyo kuvura abantu ibyo kuvura abantu bavuze ko ari njye ntakibikoramo nubwo nabitangiye nabi hari umudamu wanjye witwa Areruya Vijini nk'umuntu wenda aba ari umuhanzi akaba afite n'ibindi bintu ashobora kuba yakora mu gutuma sosiyete nyarwanda cyangwa na sosiyete y'isi ihinduka nziza kurushaho muri make icyo wamubwira ni uko wenda iby'ubuhanzi yabifatanya yabona wenda bitari gutuma isi iba nziza kurusha akaba yanabireka akajya muri ibyo bindi ashoboye nibyo twagira ngo mu musozi tubwire
mu byukuri navuze ko buri muntu wese afite icyerekezo muri cyo cyerekezo muri vizio ye abafite aje akora ibijyanye n'icyo cyerekezo ntabwo rero namubwiye ngo nakore iki nakore iki ahubwo ibimurimo yumva agomba gukora ahere kujya abona na cyakirezo cyerekezo asanzwe afite kandi abona byagirira abantu benshi akamaro yagikora cyane cyane atabangamiye abandi kuko nkuko nabivuze ngo niba ugiye kugira icyo ukora hagire ikintu witaho cyane ushyiraho umwanya munini ni gufu nyinshi bizatume ugira aho uva naho ugera ndetse bigire n'abandi akamaro atari wowe wenyine ni ukuvuga ngo cya kindi kifite icyo cyamarira abandi nawe ukaba wakizamukiramo gikore ntawe ubangamiye ni ukuvuga ngo kuko ushobora kubangamira umuntu kandi ari we uzakubera umukiriya urumva rero ko ugomba gukorana n'abantu neza uharanira amahoro uharanira ubwumvikane mu bantu icyo Imana dushakaho ni uko dukora ibijyanye na za nshingano Imana yaduhaye nubwo tuvuga ngo ni icyerekezo umuntu aba afite ariko n'Imana ibigiramo uruhare ikaguha inshingano uzashyira kuri iyi si uzakora ukiri kuri iyi si ikibazo cya nyuma nk'iriya ndirimbo yavuga ku butwari tuvuge nk'urwego rw'igihugu rushinzwe intwari bivuze ati iber turakwinginze tubabarire ku munsi w'intwari uzaza ducurangira iyi ndirimbo turabizi ko umaze igihe utari mu muziki ariko ihangane ube umusanzu utanze ku gihugu uzaze uducurangire kuri iyo ndirimbo wabifata mute uko nabifata nk'uko nabibabwiye nabashimira cyane nkabashimira mbabwira nti icyo gihe muzayishyiremo ahubwo mwongere ijwi kugira ngo abantu bashobore kubyumva cyane kuruta uko njyewe nayiririmba kuko ni ukuvuga ngo nuza rwose urumva urwo rwego rufite akamaro kanini cyane kandi ntekereza ko rutuma n'ubundi abantu bakomeza kugira ubutwari mu kugira ibyo bakora yateza igihugu cyacu imbere ariko nk'uko navuze ko inani na kane aribwo nahagaritse kuririmba kandi noneho ngafata icyerekezo kitagize uwo kibangamira ahubwo gishaka kugira ngo abantu babe bagira icyo bakora ariko nta kuvuga ngo njyewe ubabwira ngo nabakore gutya nta mategeko ntanga leta niyitanga amategeko ntabwo nta mategeko njye ntanga uri kuvuga ko nuva igihe cyo nkora gusa ni ugufasirita kukoroshya ibintu nk'umuntu wikorera kuko ntabwo njya muri politiki ahubwo ni umuntu ukora muri sosiyete sivile na sayite purive iber bigaruka yavutse ryari hanyuma avukira he navutse 1952 i Rubengera ubu ni mu karere ka Karongi mu ntara y'iburengerazuba icyo gihe byari komine Rubengera oya byari komine Mabanza turabashimiye rero kubwa kanya mwiga umwe mukakaduha mukaganiriza abanyarwanda urugendo rwanyu muri biriya bintu bitatu byose twavuzeho hari akandi kantu wakongeraho gatoya ikintu cyashobora kuba cyafasha abanyarwanda ni imibanire myiza kuko ku isi yose nta hantu higeze batera imbere abantu baryana njye rero hari ikintu njya nkunda kuvuga kireba na etinocentrisme biriya ntabwo ari ikintu cyiza ni ukuvuga ngo kwa kuntu umuntu avuga ngo njyewe ndi muri mu bwoko runaka cyangwa se muri etini runaka ngo oya abantu bose turi kimwe tugomba guharanira icyateza imbere umunyarwanda kandi kikaba cyatuma abantu bose buzuzanya kuko Imana yaturemye mu ishusho yayo dusa idukunda twese kimwe ubwo rero nkavuga ngo kurenga icyo kintu cyatuma n'ubundi abantu bagira iterambere rirambye nicyo nakongera mbona gikomeye cyane kuko kenshi na mwagiye munayibona etinocentrisme bivuze mu buryo bugari bwaguye abantu uzafate nk'abantu b'abaganga bicaye ahantu hamwe muri nko mu kabari ufate abandi ari abarimu noneho nukoza kuba n'uri mu baganga hakagira umuntu uzakajya urwara umuganga babandi aho mwicaye mwese muzahaguruka kugira ngo uragira gute mugashaka urwanda wa wundi ubikoze etinocentrisme ntabwo ari ukuvuga iby'amoko gusa biri no mu rwego rwaguye rwo kuvuga ngo gurupe yose urimo ushaka kwirwanirira bikahavamo amakimbirane yateza ibibazo kubirenga rero n'ibyo mbona byagira akamaro kuki navuze impundu
kumbonyo imana yanje neye kuki navuze impundu kumbonyo imana yanje neye ni ngo ni ijya kumera nkuko.